anyuzwe oya si ukunyurwa turashaka kumenya uyu mwana bari bamaranye igihe ati bari biriranwe mu murimo ariko uyu mugore nawe ni inkunguzi oya si inkunguzi ahubwo yaravuga ibi byo turazibandwa tuzerekeza he nyande niyo rusizi bireba bose Hakimu w'imyaka 19 na nyina bafungiye kuri stasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ya Gashora mu karere ka Rusizi umusore akurikiranyweho gusambanya umukobwa w'imyaka 15 y'amavuko umusore afite imyaka ingahe 19 ntanire nkuru afatanyije na nyina nyina amufatiye ukuguru oya mbwira mujya buretse gato somereye nkuru neza ndikumva amabera atangiye kwikora ntonze ibera abose Hakimu w'imyaka 19 na nyina bafungiye kuri stasiyo nyina wafite imyaka ingahe nyina ye nago ayishyizeho na nyina muyishyiremo rwo bugenzacyaha rya Gashora seje umwana da umva murenzi muri Rusizi umusore akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka 15 nabo mu mudugudu wa Abugone wa Mugomero Mugonero akagari ka Kabuye umurenge wa Nyakarenzo wasambanyijwe n'umwangavu wiga mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye akomeje kwiga yakomeje kwiga oya ntacyo uyu nimba baramupimye basangani ndashaka kumenya nkomereza inkuru umunyamabanga nshinga w'ikigo cy'umurenge wa Nyakarenzo hari ukuntu bagitifu badatanga inkuru neza Jean Pierre yemereye umuseke ko byabaye ko umuhungu na nyina bakekwaho gusambanya no gufatanya icyaha oya buretse mama wa Hakimu ni Hakimu yasambanyije umukobwa se nawe ubwo sinzi babona yakuriye mu kariso oya ndashaka kumenya mama wa Hakimu yamubwiye turanyuze aha byashobora ati nibyo byabaye ku itariki kuri tariki ya gatatu Nzeri 2024 batawe muri yombi nyina ashinjwa ubufatanyacyaha umuhungu we ibera hose Hakimu w'imyaka 19 ashinjwa gusambanya uwo mwana hanyuma nyina yabigize mu ruhe imyaka 15 Ntawizera Jean Pierre yakomeje abwira umuseke ko uwo mukobwa wita umuhungu inshuti ye biriranywe mu murima bataha bahinga se ku mugore cyangwa bacukura bataha ku muhungu umurima barimo nuwo kwande nuwo kwa Hakimu cyangwa nuwo kuwo w'umukobwa mubanze mukurikira inkuru neza umuseke rero namwe mureke kutugirira turashaka kumenya aba bantu bari mu murima wandi benyogo kutwadushaza aho mukecuru niwe wari utetse urunyogo rwo kugira ngo abagabure ne mamara kurya ajye gusambanya umwana asambanyisha umwana we hari ababyeyi hano muri iyi mihanda bahe bababwira bati iriko mwana wanjye uri ikigwari atenda bashyira shisha ndakwiyamye nkomereza iyo nkuru ndashyushye ubwo umukobwa yajyanywe kwa muganga abaca muri humye yabaciye muri humye yisubirira mu nzu barimo we n'umuhungu rwose kandi kari kanyuzwe oya si ukunyurwa turashaka kumenya uyu mwana bari bamaranye igihe ati bari biriranwe mu murimo batashye bajya kurya iwabo w'umuhungu bamaze kurya umurima biriwemo n'uwo kwa barira mu nzu ari babiri mama Hakimuzi abana bacunze binjiye mu cyumba barakinga baratabaza umuhungu inde watabaje ubwo n'abana nyine baraho babonye binjiye mu cyumba mama w'umukobwa we mama w'umuhungu yari he yongeye kugera umuhungu yashatse gucika arafatwa n'umukobwa ajyanwa kwa muganga aracika asubira ku muhungu bamukurikiye barikingirana nanone aho
ubwo bamukingiranye mu nzu ubwo ni umuhungu na nyina ubwo abayobozi bagezeho n'ubundi basanga rwahanye inkoyoyo hasi hejuru vututi ko bari kwirongoranira ndakubariye da ibibazo byarangiye bagiye mu bindi komeza ayoba data ndashaka kumenya nyina w'umuhungu aho yarari niba yari ku rusenge cyangwa yari ku gitanda afashe ukuguru niba yarari muri iyo nzu ni umufatanya cyane nimba atari mu nzu yaratetse akigira mu yindi nzu umukecuru nta kibazo afite da umuyobozi yavuze yuko batumije imiryango yombi baganirizwa nk'ababyeyi ngaho nyumvira umwana yafashwe ku ngufu urahamagaye ngo narakubwiye nti ba gitifu hari ibyo bakingira umunyamabanga nshingwabikorwa yasabye ababyeyi gutangira amakuru ku gihe yego no kudahishira cyangwa ngo bafatanye n'abakora ibyaha hari ukuntu umubyeyi akubwira ati mwana urakagabo ati uramuvutuye ati cyane ati mukiri ati none yenda ashaka kumenya mama akiba amafaranga yakore amagambo yakoresheje nange ngo amafaranga ntawe uyafite ngo ame tutagiye mu bintu byinshi dufite uyu mubyeyi ni sawa cyane oya uyu mubyeyi si sawa ikibazo aba bana baba bafite imyaka banga ingana afite disi 19 19 ni myinshi cyo kureba afite 17 bari kugira ngo bari gukina iby'abana ariko ngo akana bakajyanye kwa muganga ngo nungo kubera ngo ukuntu kari kanyuzwe oya ngo si ukunyurwa ibyo ari byo byose nibapima bazasanga umwana atari ubwa mbere abikoze kandi abikoranye na hakimu ni hakimu ni okimu ni okimu noneho mama hakimu rero hari ukuntu ababyeyi mureba abana banyu mukavuga mutawi imana ishimwe ati buriya ariko se buriya barabyita gufata ku ngufu ko kari akana oya nicyo umwana buretse gato bivuze ko bakajyanye kwa muganga kagatoroka ba muganga kakigarukira mu cyumba kakongera muri oya karasha gafe ya gafe uyu mwana yaravuze ati muretse mbazanira ibimenyetso bihagije aya ni ukuri da yararyohewe umwana yagize ati ariko oya muretse gato umwana ashobora kuba yaravuze ati aba baganga rero bagiye kumpima ndashaka kubaha ibimenyetso bihagije reka nsubireyo yararyohewe oya si ukuryoherwa ata enda hakienda subizayo ahubwo ndashaka kumenya mama w'uyu mwana mwifatanya cyaha w'uruhara uyu mukobwa ni mumubaza nimba uyu mubyeyi ataramubwiye ati mpera umwana cyangwa se ati reka twitabe abantu barayagaza ni oya muri guseka mubibabaje uyu mwana w'umukobwa yafashwe ku ngufu yabwiye ati manura agakariso de gake gake kandi ndashaka kumenya uyu murimo bari barimo ni uyu wa hakimu none uyu mwana yari ari guhingira nyirabukwe bari bari gusanga hanyuma ababyeyi b'uyu mwana bakabona umwana w'imyaka 15 ari guhingana n'umwana w'umuhungu w'imyaka 19 n'imyaka 10 barahinga kuri ubutese aho ngaho mu cyaro reka twite aba bantu batubwire ukuntu bumvise iyi nkuru y'ukuntu umwana yari ari kumwe na nyina agafata ku ngufu umwana w'imyaka ariko uyu mugore nawe ni inkunguzi oya si inkunguzi ahubwo yaravugaga ati mwana wati nuko urakaga ati nimurye nimara kuryama maze ukuntu kari kanyuzwe oya ngo si ukunyurwa ibyo ari byo byose nibapima bazasanga umwana atari ubwa mbere abikoze kandi abikoranye na hakimu ni hakimu ni okimu ni okimu noneho mama hakimu rero hari ukuntu ababyeyi mureba abana banyu mukavuga mutawi imana ishimwe ati buriya ariko se buriya barabyita gufata ku ngufu ko kari akana oya nicyo umwana buretse gato bivuze ko bakajyanye kwa muganga kagatoroka ba muganga kakigarukira mu cyumba kakongera muri oya karasha gafe ya gafe uyu mwana yaravuze ati muretse mbazanira ibimenyetso bihagije aya ni ukuri da yararyohewe umwana yagize ati ariko oya buretse gato umwana ashobora kuba yaravuze ati aba baganga rero bagiye kumpima ndashaka kubaha ibimenyetso bihagije reka nsubireyo yararyohewe oya si ukuryoherwa ata enda hakienda subizayo ahubwo ndashaka kumenya mama w'uyu mwana mwifatanya cyaha w'uruhara uyu mukobwa ni mumubaza nimba uyu mubyeyi ataramubwiye ati mpera umwana cyangwa se ati reka twitabe abantu barayagaza ni oya muri guseka mubibabaje uyu mwana w'umukobwa yafashwe ku ngufu yabwiye ati manura agakariso de biye gake gake kandi ndashaka kumenya uyu murimo bari barimo
Nuhi wa Hakimu. No, no, uyu mwana yari guhingira, nyirabukwe. Bari bari gusanga. Hanyuma ababyeyi b'uyu mwana bakabona umwana myaka 15 ari guhingana n'umwana w'umuhungu myaka 19. Nabana ari myaka 10 barahinga kuri ubutesa aho ngaho mu cyaro. Reka twita abantu batubwira ukuntu bumvise inkuru y'ukuntu umwana yari ari kumwe na nyina agafata ku ngufu.